Haleluya. Ndabizi mwese, twese ko turi hano mufite impano. Nta muntu waduterera agakorasi? Njyewe ndahari. Yes. Niteguye. Yego. Amena. Amen. Amena, amena. Amen. Amena. Amen. Nta hantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Nta hantu Yesu atajagaja, n'ahantu hose yajagajayo. Nta hantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Nta hantu Yesu atajagaja, n'ahantu hose yajagajayo. Muri korari yajagajayo. Nta hantu hose yajagajayo. Mu rusengero yajagajayo. Ahantu hose yajagajayo. Ahantu Yesu atajagaja, ahantu hose yajagajayo. Ahantu Yesu atajagaja, n'ahandi hose yajagajayo. Mu baririmbyi yajagajayo. N'ahandi hose yajagajayo. Mu masengesho yajagajayo. N'ahandi hose yajagajayo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya, haleluya. Amina. Yesu ashimwe. Ariko semwe abakirisitu, ko nsengaga mukanuye amaso, Mwuka Wera yabasura ati? Imana tubabarire. Mwuka Wera ntabwo yabasura mukanuye amaso. Haleluya. Amen. Reba uyu nguyu, we yari yagatunuye nguma. Ntabwo ari guca agakiza kabaga uriya yari yakanuye amaso bosha urujanga. Hano twaje gucuruza injanga we? Hano ntabwo ari muri butike y'amatelefoni. Imana. Rambika hariya hirya. Itubabarire rwose. Haleluya ariko. Amen. Iwacu turasenga tukuzura umwuka, Yesu akadusanga. Imana ikavuga ati: "Bana banje, bwoko bwanjye, ndi namwe, ndi namwe." Imana ikatubwira ati: "Ntanze ingabo ku bwanyu." Haleluya ariko. None mwari muri kureba Imana igiye ntacyo itubwiye kubera imitima yanyu idakeye. Haleluya ariko. Amen. Bigaragare ko agakiza ari ntako, bigaragare ko agakiza ari he. Karahari agakiza. Haleluya ariko. Mufite abazimu benshi, kaniyicarire. Bakristo bene data, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nubwo twakiriye umuvugabutumwa, ariko aratubwiye ngo umuvugabutumwa ibintu atubwiye ngo dufite abashitani. Iri torero nk'uko murizi ko rimaze igihe, dufite amashitani ra? Ntayo. Ahubwo amashitani ashobora kuba ari no muri bino bipantaro yambaye. Byashoboka, ahubwo turamusengera mu kanya. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, aya madayimoni amuvemo. Haleluya. Amen. Haleluya. Ariko nubwo atubwiye ngo dufite amahitamo, hano twebwe mu rusengero rwacu twamuha amashyi ntitumere nkawe. Kubera ikinyabupfura. Twashyiraho akaririmbo ko gushimisha Imana. Nanjye Mana nzajya nkukorera. Nanjye Mana nzajya gukorera. Nanjye Mana nzajya nkukorera. Nanjye Mana nzajya gukorera. Nanjye Mana nzajya nkukorera. Nanjye Mana nzajya gukorera. Amen. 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 Haleluya. Amen. Ndabona tugeze umwanya mwiza wo kwakira ijambo ry'Imana. Twakwakira pasiteri muri Mwene Imana. data. Pasiteri. Wiriwe neza. Wiriwe, wiriwe. Haleluya, mwere Imana icyubahiro. Icyubahiro ni icyawe Mana, icyubahiro ni icyawe Mana, Icyubahiro ni icyawe Mana iri mu ijuru. Bene data, murakoze. Tugomba no gushimira Imana kuba yadukuye none uyu munsi, kuba yaduhaye umwuka w'abazima, twongera tugateranira mu masengesho y'Imana. Amen. Oh, ntabwo mbyemeye. Uyu mupasiteri niba ari we musizeho ngo abe ari we uyobora gahunda z'uyu munsi, ndabyanze, ntabwo mbyemeye, ntabwo mbyemeye. Ayo madayimoni aguteye biturutse he? Ceceka mvuge, ceceka mvuge ibibazo dufitanye. Wowe pasiteri, wowe dufitanye ibibazo. Pasiteri koko. Mwa bakirisitu mwe, mureke mbabwize ukuri. Ndababwiza ukuri mpereye ruhande, ntandaba nkaho umupasiteri. Oya. Mwa bapasiteri, mwa bakirisitu mwe, uyu mupasiteri umunsi tuza mu masengesho. Yagize guca winkururira iryo zose. Yagize guca arangije arambwira ngo nzaze duhurire ahantu ngo aribye Imana ngo yamwere. Noneho ndangije ndaza, arambwira ngo tuzahurira ahantu ngo mu gashamba, ngo inyuma, ngo nitumara guhurira aho mu gashamba inyuma, ngo azambwira ukuntu ngo Imana yamunyeretseho. Naragiye njyayo, ngiyeyo mw'abakirisitu mwe, ngezeyo aranzamura ahantu mu gashamba h'agakoko, arakatakata arakatakata arakatakata. Mwaragize se? Ubwo tugezeyo arangije ambwira yari no kunkora ku ibere. Ndamubaza ati: "Pasiteri, ko uri kunkora ku ibere?" Pasiteri akora ku bere ry'umugore w'abandi? Arangije arambwira ngo arakugira yumve ko ibere ryanjye rizonze. Noneho mbura kuntu ndabishikanuza. Arangije agira ate, abamfashe ku ngufu, turaryamana, aba nteye inda. Iryo se barabika wa mugore we? Ntabwo bishoboka. Yarakoze. Umupasiteri nkanjye koko njye nabikora wa mudamu we? Ceceka aho se mvuge. Ngaho nabisobanura. None se ubu nta bimenyetso mfite? Iyi ntarinda, iyi nda Abatwite bose n'inda za iyi nda pasiteri. ni iya pasiteri mwa bakirisitu. Ntabwo yayobora gahunda y'icyumba cy'amashengesho ahangaha y'umupasiteri, ntabwo byashoboka. Ngaho madamu, uretse twumve ibya pasiteri nawe rwose. Iyi nda mfite Pasiteri, ni ngaho iyi. isobanura. Bene data bavandimwe, Yego. iki Ntongere ni kuvuga ikinyoma ngo bene cyambaye data. ubusa, cyambaye ubusa. Ase ubundi yabona tugiye kubikora, azi ngo ari mu bihe bibi, katavuze ngo dukoreshe agakingirizo, kandi twanabikoze tunahagaze da. Hano rangiza isebya pasiteri. Mudamu sinari. Pasiteri, umupasiteri abundi abafataga ku ngufu bibuka gukoresha agakingirizo? Hanyuma se none izi nda zose batwite wumva ko ari za pasiteri? Ego shana. Wagumye neza mwene data ugakizwa, abapasiteri ko turi Oya. abantu b'Imana. Iyi nda ni Isobanure. iyawe, iyi nda ni iyawe. Isobanure ngo uba warakoresheje Twabikoreye iki? hariya haruguru. Ko nta mavuta ufite. Twabikoreye hariya haruguru. Bene data. Nakubwiye ko Oya, nta ngo uba warakoresheje iki? Agakingirizo. Umuntu w'umupasitoro uhagarara imbere ya bene data ngo uti? Twarabikoze, ariko uri kubyumva, uri kubyumva, uri kuja urabyumva ko ari kubyemera. Ndabyumvaga. Uri kubyumva? Ndi kubyumva, ariko ujaje arabyemera aja. None ntavuze ngo Arabigira. twabikoze duhagaze? None ko yari ari guhakana. Tuza, tuza, icara mwene data, icara mwene data, icara. Umva madamu, nkubwize ukuri, kwirwa umparabika imbere y'abakirisitu bene data ntacyo byafata. Ariko twarabizi. Njyewe umupasiteri ntabwo ntera inda, ndatokesha abadayimoni bakagenda. Niba ushaka nawe ngusengere rero, nagutokesha mu izina rya Yesu, bene data. Niyo mpamvu. Ariko uri kubyemera ko twabikoze duhagaze? Umupasitori urabona niwe. Uretse gatoya. Turi mukunda. Niba twarabikoze, twabikoze duhagaze, twabikoze iminota mikeya, ni inda yatugendamo gutanga meeting. Turi mikunde, turakwirukanye. Pasite. Turakwirukanye. Pasite. Pasiteri. Mu izina rya Yesu. Tuvuge ko kiriya gihe Mu izina rya Yesu. mu mwuka wera iranda bimutere mu Bene mwuka data wera. rwose, nanda nigeze ngutera mwene data. Kubikora isegonda rimwe ntabwo byabuza ngo Yesu ijamo gute. Turahagaze. Bene data, batagatora ko muceceke, ngambwira ukuntu twabikora tuhagaze, tukabikora mu isegonda rimwe, ukuntu inda yazamuka ngo ikugiyemo bishoboka Pasite gute? kankubaze. Warabikoze. Abahagaze ndabaga bari Iyi nda gusambana. mfite ntabwo ari iy'umugabo wanjye, iyi nda mfite ni iya pasiteri. Mumuhagarike, bitabaye ibyo Abahagaze ndabaga bari gusambana. Rero mwa bakirisitu, njyewe umupasiteri ntabwo yakomeza kuyobora. Ntubeshe, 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 babwiza ukuri nk'umukirisitu bene data, mwajya mubyita ukuri, ariko nta soni. Ukuri ko twakumvishira. Ngaco babwira ukuri kwawe, babwira ukuri kwawe ko njye ntanda ntera gusa. Banyitegereje basanga ntera inda? No, never. Rero mwa bakirisitu, nk'uko mubizi, umugabo wanjye ntabwo abyara. Ntabwo abyaraga? Ntabyara, twarivuze hose hose, byaranze. Mfite umugabo utabyara. Ntabyara. Ubwo rero umupasiteri niwe wambwiye yuko abyara. Pasiteri ni iyawe. Iyi nda ni iya pasiteri. Iyi nda ni iya pasiteri. Icya mbere cyo sindi umugabo wawe, ntaho twahuriye. Nibyo byose nshinja ngo nakoze ku bubere, no, ndabihakanye. Ntiwavuze ko Ahubwo twabikoze duhagaze? dore amavuta y'Imana arambwiye ngo mwene data yakize utabizi, kuko Umwuka Wera avugira mu muntu atabizi. Oya pasiteri, ntabwo ukiri umunyamavuta. Ya pasiteri naramwumvishe Yabaye nako amavuta. abeshaga inda yatewe n'umwuka wera, ariko namwumvishe pasiteri. Ntabwo ari mwuka wera. Ubwo mugiye kumfatanya n'uyu mugore koko? Oya, rekera. Ntabwo ukiri umunyamavuta. Kubera iki mugiye kumva iby'uyu nguyu? Wapi. Pasiteri. Ari kubanduza. Yewe rero mwa bakirisitu, njyewe ngewe ikibazo mfite ni uko umugabo yananyirukanye. Ikibazo cyawe uri kubesha. Pasiteri nawe akaba yanze kwemera iyi nda. Njye n'umugabo wanjye nguriya hariya, mwese murebe niwo yibye. Njye Tuvugishe iyi nda ukuri, tuvugishe ukuri. niye, nta wundi ngirayo. None ubu iyi nda ndayijyana he ko n'umugabo yanyetse ko yanyirukanye? Uri imbere y'Imana koko? Pasiteri, mva wa mugore we, urabizi ko. Tubizi none dore inda igezeho kuvuka. Singo naje muri uru rusengero ngira ngo tujye twisengera bisanzwe, tujye twuzuza imyuka mu rugo tutagenda iki amahoro. None dore uhatwariye inda. Ubwo se wafashe mu buzima kunca inyuma, tugeze tubivuganaho inda igeze aho kuvuka. Ujyane na pasiteri, niba ari kiri pasiteri simbizi, uru rusengero rwanyu guhera uyu munsi musengamo bayi murabahuka. Ngo wowe umutiza hano gute koko ugura umuntu w'umugabo? Iki ni ikibazo cyananiranye koko. Bibagaho. Ubundi umugabo wawe asanzwe agukunda. Kunda ntago agukunda. Aramukunda. Nigute inda yangize mukayishyira kuri pasiteri ngo nuko ndi umunyamasengesho. Ni wowe wayinteye. Nawe wemeye ko wayimuteye muhagaze. Mwari muhagaze. Katabwiye burezi ntabwo yatera inda. None ni ikimenyimenyi. Bene data, ni ikimenyimenyi. Mu muryango w'iwacu dutera inda. Ikimenyimenyi hari kuwa kangahe uwo munsi umbeshyera? Hari ku cyumweru. Aha! Dutera inda ryari kuwa mbere. Nurangiza ngo ku cyumweru. Pasiteri, ahubwo upfukame tugusengere, tukwirukane haba abadayimoni. Hari ku cyumweru twagiye mu masengesho ya nimugoroba nka saa 9. Baba we. Uva mademoiselle, ndabizi uri umukirisitu pe n'Imana yemera, ariko ako kantu buri kunagamo ngo pasiteri ngo atera inda kandi jewe nteye inda ku wa mbere nunzanye bye ku cyumweru. Cyokora iyo uvuga ngo ndi ku wa mbere nari kwemera, none simbyemere nishingiye kuki? None se ubihindura yihakanye? Ahubwo umva inama isumba izindi, ibaza ahantu wayikuye uri kuvuga, ibaze kunsebya imbere y'abantu bose pasiteri. Ni wowe nayikuyeho. Nanjye mfite akabazo ku Ni wowe. mupasiteri. Urashoboye. Mfite akabazo kuri Mwene da, umwanya ni uwawe, umwanya ni uwawe. Njyewe ikibazo mfite kuri uyu mupasiteri, urabona ko uyu mupasiteri akuze, none katavuze muri aba basore, dore dufite abasore, dufite urubyiruko, katavuze uyu musore, katavuze uyu mukire, dore uyu ni umukire dufite, afite n'imodoka, kuki atari we yavuze pasiteri? Urakoze mumpe umwanya mbasubize. Pasiteri urajyana nawe, turanaguca, nta nubwo uzongera kutuyobora. Mumpe umwanya. Pasiteri uri n'igisambo, ejo bundi wibye amaturo ndi guturisha ndakwihorera, ejo bundi bagufatiye mu gipangu cyo kwa runaka, do hararuguru bamufatiye ku gipangu aragisimbuka ariruka, baza kumbwira nk'umukirisitu tujye kumureba turamubura. Pasiteri nta nubwo tuzongera kukwizera. Twigende. Uyu mugore wawe Twumvikane. None se mbese muragiye? Ushigara wenyine wa gisambo we. Waba igisambo. Yewe mugaza twumvikane bene data. Nyagasani. Ariko noneho sigende kwigisha wumwe. Ariko nanone cha uriya mugore ubwo agakoze. Umwana ni uwanjye ndamwemera pe. Ntabwo ikibazo nuko bigume bakagenda ubusabanye kwa mpaka za nje nyine nisoni ubwo sibungutse iki. Ariko se nanone sha ngarutse kubyura mubyeyi atanye n'umugabo we none aragiye usarekeza he? Pasiteri nawe b'iyi minsi ntabwo dusigaye dusenga, ahubwo ni ibindi duhugiyemo. Ariko se ubundi nabura haba azagaruka nta n'isoni. Ahubwo se namuvugisha gute se ko numva umujinya warakaye? Ako ndi pasiteri ngomba kubagarura, ngomba nyine kwiyaminiya nk'umuntu w'umupasiteri, narangiza rwose nkongera nkambara karuvati neza, inkweto yanjye nkayikekamo nkajya kwigisha bene data. Nakandare umva namubonye ikarundura, yarangiza akaduhagarara imbere ngo ari kubwiriza ngo ntiwareba. Ako kiriya gipasiteri njyewe twaturishije amafaranga, duturisha 150,000, 100 barayajyana yose aragajana. Noneho amaze kuyajyana, maze kubivuga ahita yahisha ngira umusazi. Reba ko ejo bundi yasimbutse igipangu bamufatiyeyo. Ariko rero mw'abakirisitu mwe kambabwire, uriya mupasitoro buriya diyakoni aramudukijije pe, diyakoni aramudukijije. Mw'abakobwa bacu mwe rero, uriya mupasitoro ntazagira uwo yongera kubwira ngo tuje ngo bagiye gusengera ngo ahantu mu bihuru ngo buhishe, ntimuzongere mw'abakobwa bacu mwe. Uzi ko twamufashe we n'uriya mudamu bagiye ngo mu butayu agenda aranyura hirya, aranyura hirya, arabindura ingutiya z'abandi. Ni umusambanyi ndamubakijije. Buriya hataba diyakoni nawe ejo arazakubwira ngo tuje mu butayu. Agakurikiza wowe ngo tujye mu butayu. Njyewe kuri kiriya gipasiteri ni nabibonye ko ari ikiraya kuva kare. Njyewe buriya iki kiza kutubwiriza nese nkibona gifite irari no mu maso biragaragara. Umupasiteri wazinze ipantaro. Reba umupasiteri aza mu hantu yazinze ipantaro nk'abasore, reka sinakubwira buriya mupasiteri arirukatana Bibiliya duhari tubasha kumirwa. Umva diyakoni aramudukijije mwa bakozi b'imwe mana. Uriya nta mavuta. Muzambabare ntimwongere guhura n'uriya mupasiteri, ntimuzasubire gusengerayo. Ibirenze ku ibyo azababyaza impanga yaba ya batatu. Nirana uburyo nayibonye. Mwa bakobwa mwinjaga imbere yanyu nkababwiriza, uzansuzugura akaramuka akandagiyeyo mwaturiye kuzamubyaza impanga ya batatu. Ariko abanyina y'uriya mugore uzi ko yiboneye. Yakandara irimo abana bane ntiwareba beza bo. Mwa bakobwa bacu mwe rero, ntazagira unzi imbere ngo umukozi w'Imana ngo nsengera ngo pasiteri yanteye inda, ndabiyamye mwambaturiyeho ibi ni uzansuzugura akajayo. Bibiliya ntabwo ishyigikira ubusambanyi. Ibaze nk'aka kana yagashyizemo inda y'abana bane. Ibaza kubyaje impanga. Iki gipasiteri kirangiye uriya mumama, uriya mumama hari ikintu yarabaye. Kandi uzi ko yari umunyamasengesho. Reba uriya musozi. Uzi ukuntu uriya mubyeyi yaduhanuriraga bigasohora, akaba yaramwoheje ngo baje mu butayu, akaba yaramutereye inda. Umva rero mureke mbabwire, iyo umupasiteri tubivuze bwacya bukira, ahubwo mureke twigendere, ntituzakurikize. Dutahe tuzajya guhura mu mazi. Njye ndumiwe rwose. Nuko tutahe arangare atere umukoro. Mana kuko nsenga uranebera umurushyizeho nza n'umugore ngira ngo tugiye kubyara abana aho urubyaro byange, none agiye guca nca inyuma ngo agiye gusha. Barabitekereza batera akoze bani yaba yaritwaje ko ari pasiteri, ariko Imana ishimwe, Imana nsenga ikomeze imumvaneho ntazagaruke. Koko Mana, ko nigenje, ko nzi yuko ibintu byinshi nagiye mbikira, noneho uyu munsi uriya mugabo ndamukizwa niyahe? Uyu munsi ndamuhinguka mu maso nte? Uyu munsi imbwa zirambye, imbwa zirambye, ntabwo ndagwinjiramo, ariko ntacyo ndakora kuko na Yesu yaratubabariye kandi twakoze ibyaha byinshi. Hani umeze ute se mukunzi mwiza? Nese icyo uri kurukumva? Uri kunyisuhurishwa se? Icyo uri kumpunga? Uri kunyisuhurishwa, twavuganye ngo iki? Chéri, ni imbabazi ukamenya. Oya, ndakubaza none ujya kujya kumunsi imbabazi ujya kugenda muri bibiri, ntabwo wari unsize ahangaha. Chéri, wambabariye ko. Nta wari unsize ahangaha Mbabarira, mukunzi. kutabanje kubimbwira. Chéri, mbabarira nanjye rwose, nturiya mupasiteri kandi urabizi neza ko urubyaro twari turukeneye. Mbabarira, ni imbabazi. Chéri, mbabarira, ndagupfukamiye mukunzi, mbabarira rwose. Njye kutambabariye. Ni imbabazi rwose, ndakubwiza ukuri, nturiya mupasiteri wabiteye. Nyine mbwira. Nta nubwo nzi nkubwije ukuri, ntabwo nzi ukuntu iyi nda yinjiye. Ubwo rero rwose Ariko uretse gatoya, uribuka tubasanga mu ishyamba uvuga ngo mwagiye ngo kwigishwa, kutari wambwiye ko bagiyeyo? Ibyo ndi kubyemera chéri, ariko narabikoze, mbabarira, kuko na Yesu yatubabariye ibyaha byinshi byinshi kandi siko twakoze neza. Chéri, mbabarira mu izina ry'Imana wo mu ijuru, ntabwo nzabisubira ibi bintu. Chéri, mbabarira, chéri, wambabariye. Ujya kunsa imbabazi cyane. Chéri, wambabariye kuko ubu Oya, ariko ntabwo byavamo. Ndajya kwiyahura. Oya, ntabwo byavamo, ugomba kugenda. Wanahafunze, wanakinze nawe. Oya. Wambabariye wenda nkajya no gushyikira n'akajumba mu nkono cyangwa n'akarayi k'inzara inameye. Mvuze ngo ugomba kujya ute? Wakinguye basi wenda nkajya no mu nzu nkanaryama no kuruha, dore ndarushye. Mbabarira chéri, wambabariye ko. Aho waryamaga ntabwo waryamaga. Mukunzi, wambabariye ko. Ndakubajije, aho wabaga ntawe waryamaga? Ni imbabazi ngusabye rwose, ni imbabazi rwose, ntabwo ibi bintu bizongera kumva. Ntabwo bikaba byarakubayeho. Byambaye hari. Icyatumye ujyayo kizajya kibitere. None se urubyaro? Urabizi jewe ngiye no kujya gukureba mu maso byonyine ndumva mbihaze. Chéri, wambabariye ko. Umva, fata inzira ugende, fata inzira ugende. Ntaho njya, ntaho njya. Nongera nitsema ntakikubona. Ntaho njya nyewe, ntaho njya. Ntaho ujya. Chéri, Ntaho ujya. wambabariye, chéri, Hari mbabarira. nakinze. Nakinze, guma rugumemo. Umva, ndagaruka ngusanga ahangaha, umutwe ndawumena, urumva? Ntubone n'itozo ugire ngo kumva mbe, umva, ndakumena umutwe, ngaruka ngusanga ndakwereka. Ubundi nanjye ndakwicara inyuma hewe, azi ngo ngiye ngo nzajya mva uriya mupasiteri icyo akora, icyo nzamukorera. Noneho umva ikintu nzamukorera simbizi. Umugabo anyanze kubera we, agiye kubera we, asize afunze kubera we, ibibaye byose kubera we. Nasabye imbabazi, napfukamye, nagize une we, nahenye ndahenura, si ubu ni ukubera iki koko? None ashizeho no kwitsibura, aragiye yanamfungiranyije.